ubutumwa bugufi n'isiziyaka mu Sista, umbari kumubari, mwaramutsemo. Gitondo cyiza rwose. Biranshimishije. Kwanyegere nka kubaza. Winiye. Araho wunzi. Oya, ahubwo hari umuntu dukorana nari magazano murindiriye. Ariko kuva nawe nubwa mu kizuba zuba nkawe rwose. Kuko kuko mfite stress ibibazo. Yamugabo wanjye uramuzi yakamuha. Ejo bundi Если не хочешь, то не хочешь. Ты не хочешь. Ufite itandukaniro. Nuko nari ndindiriye umuntu ariko nuko uko Imana ndishimye. Yego ko Mana yanjye. Ufite itandukaniro se gute? Aha. Kandi sinshaka kuko nyitabira telefone. Nimushukuje arayifataye. Ayo ni kasi. Kandi na mini. Imene tsimandi ranzidinga. Tuzida kukamurashisha telefone cyangwa se ukamura n'indi. Ngahaya ngo urabona ngo nta kibazo ngo ngo hari umuntu uzi ko ari gukora telefone ngo bita agomba kitwa Nzogejo. Yes. Ngo guti ngo ngoziranye n'umuntu ukora telefone ngo yitwa Nzogejo ngo arajya kuyinkoresha. Ako wanyegeye. Umfura ngo kiri. Numbone gutya. Ha ndi umuntu ufite itandukaniro n'abandi bantu. Buri hari mugenzi dukorana. Kamaze muvugisha. Ariko ambwira ko atari buteke twari guhurira hano dufite business dukora ariko rero nubwo usa gutya ndabona nawe uri umuntu uciriritse uva amaza tuza tuza ngo Nzogejo Nzogejo agakora telefone ngo kakabwa kaba kicaye ku muhanda n'ikapu kamanjiriwe ubwo umugabo baracoraga ntitugende ikoreshe usiga unamishye tugiye ku muhanda na mu ibarabara mu muhanda kaba kicaye n'ako kagabo ati nkora telefone ati nkora za smartphone za iPhone karita gakari pata kwenye kitabu wewe ni mkuu telefone ni jeni ya muga bakobwa biki giye rwose no kwa bana nyenye kare kare ka ugumva yesu bitsomyemo ikira hino hari akazi sufite akazi ibyo biroroshye rero kuko ngiye nshobora kukwereka akazi akazi dukora mushobora kwira dukoreye ibihumbi ijana ejo tugakora 200 hani iyo twakora miliyoni ahubwo bitewe n'ukuntu uteye ngwino tuve ku zuba ngwino mwerekane twicara si ngombwa gacupa hano hepfo komeza uguma aha ngaha ati uyishyure ati namara kwikora uyishyure ati amafaranga uyafite ariko nta kibazo uko ngejeje ku muntu uri buyinkorere nimba ari ibyo bitanu cyangwa icumi ntacyo ndayitangira nari nabyemeye pe umva umugabo murambwira ni se mugabo ngo wayikora aba afashe nagura ngo nyine ngo utagura ngo ziba ziri mu rugo muziri mu rugo ntabwo nta kibazo niba zirimo kugenda uzize mu murere ngo kugira ngo urabona ngo reka telefone nyijyane ngo ndayigukorere naho ubundi rero sister wanjye mubwire ndishimye kuba tubanaye muri iki gitondo erega kuba twicara nta kibazo icya mbere ni ugupanga business ngiye umbwiye amafaranga mva mu byanjye ubu ngubu umugisha nawe ugendanye byarangiye wari watunga se na miliyoni eshanu byibura ugati uri muri azivuga nkagira ngo ndi kurota ko se kurota ubwo ni se nugera nta sugaruka nkine ngo ngiye kuzana pochette ngo pingo mpime nyine ngo ngikirahure ngo ndaje babica hanga ansega nicaya yewe noneho wumva ubutindi kagira na pochette zenyambura arayijyana ntase neza gahunda ni gahunda kuko ayo mafaranga umuntu tugiye kuyabona cyangwa ure murashaka ahubwo uracyari umwana we ubu ngiye kukujyana muri business nta mukobwa n'umwe ushobora kuzagusuzugura
Diploma yanjye sitaranga iyo business ntagisaba diploma. Ibyo ntago ari cyo bisaba, akazi kacu bisaba mu mutwe kandi akazi twagushyizemo ukabasha kugakora neza ku gihe. Okay. Ukitanga ukazi igihe mbese tugakora. Keza we. Ibiritsa rero ndakubarire bica by'abarundisha. Umva nkubwire. Nanze kuguca mu ijambo. Ngo nzogejo. Nzogejo niko ngo wakwitwa ukazi nyina yapfa. Yambwiye ngo ni inshuti magara akajya mukora. Witegure. Ikindi cyakabiri, umenye ko ubuzima bwawe buhindutse kandi regusibye nibyo ngiye burandi umwana wavukiye mu bantu babakuru. Hari n'imyuka yindi dukorana nayo ariko siyo ngiye kukujyanamo. Niyo fumuse. Buriya rero hari n'abakobwa benshi bashobora kuba bakugendaho bashaka kugira nabi, aho naho nzi umuti nakurangira ariko ntago ari ako kazi. Ngiye kukujyanamo gusa naho bashobora kukugira ubu nuko wenda nabyutse nambaza imyuka yacu y'abakuru ubu hari byinshi nabwo nari kukubwira ariko si ibyo tugiye byihorere ahubwo rero kugira ngo wemere ko ako kazi tugiye kukajyamo mu minsi ishize nta cyumweru gishize hari umugabo usuye ugasanga ugezewe mu rugo muraganiri akakwimatike biriya bintu ntibyabayeho uri kuvuga we bagutuburiye wanamwishyire rero nari nciyeho nigire kunywa akantu aho ruguru hahandi wacu nimba ari kuri sikora nimba ari ngegera ngo nimba ari inzoga ejo nimba ari igice ako kantuza ntazi kice kunoza ngasuza za discipline z'abakobwa ubwo nanjye nsuje umuntu ntiwaca ku muntu ngo yice ngo nzi ntavuze ubwo ncana mbwa bitana nibereye mu byanjye na stress zanjye nibyo nari ngiyemo n'icyaka nahubwo nanitaye kubiri inyuma mba ndagiye bebe ubwo ngeze imbere sinsuhuje umuntu ngo muciyeho ngumva ngo bebi ngerega ngo we wigira gutyo ngo we w'amataye ngo ngwino hano nkubwire ibyo bintu ndabeshye ibyo bintu ibyo ngibyo urabeshye kabisa nta mugabo wanyimye ati aho ngaho urantuburiye umugabo w'igikara reka nkwereke ni umugabo w'igikara icyo gihe akenshi mutangira no kuvugana nimero yawe yayikuye muri bya bintu bya groupe za WhatsApp aho ngaho urantuburiye ahubwo mba tuvuga ibya business naho ubundi ibyo byo gutubura byo kuvuga ngo uwo mugabo aramubonye mwihagarara ahubwo reka nkwereke iri shakoshi buretse gato ngusoba ariko wigira ubwo tugiye kujya muri business ese ushaka ishakoshi yanjye kugira ngo uyikoreshe uzi se hano harimo iki meze ko mupfuma arakuvugisha bikabira rangi ceceka tuza wumve waravuga ibyakubayeho nagahoma munwa ngiye noneho bikubyicurije ubwo ndavuga ati wasanga mu mutima ndavuga ati wasanga uriya muntu wenda afite n'ikibazo ndavuga uwamwegera inshuti yanjye yambwira ibitindi gasana ibyo nzi ibyo nazi ibyo muri rimwe nyivuka yego ko ntaragera ku isi ndavuga ati
Туза, уеку ндебу фтага хинда субу. Мва мани, нжена ларизе нарихана буи. Ими анжи бини мондавизи. Давуга муи анжи. Хе, улетце гата у. Уэту епу джан. Уна инзу колема мафаранг. Кумби ни за мейкап. Вау. Бизнес я чудей. Мы на реро, я вижу, мы фитта, ну мы не визагира увидели. Вы не знаете, я курила мафаранга. Ну куванго, я сангари мы не ноте амаганатан. А казна го на реку кагу сирамо. Мам бу муранеши. Уго, но ну танье, кумга ни на я вижу, мы реро. А ви винди бижеш кумути, мы на ум дирело, и ямбо на реро мы не ноте амаганатан. На го твари го корана. О, мы корана ватине гуса. Ду. Уго мухунгу, си моге гаунда ние, мы конья но кумга гачупа. Курана на бачене, кудира му на баба ваше куите зимбере, нимидия гояво. Хиба ваше кугара гаранеза, нецо уте зимбере, ни чугу чао. Кудире, ние покуала мафанга, ну шака тузи чумузунг. Оя, набьо куича. Дьеве, синакуи ми чокум, ни фит. Баба баба муко гару ригу сери. Дьевари баба имба му хереже. Науэ, имба дам му хереже. А мы занакамко. Бабис, туга ни рена, мы Туза, Nandika nimero yanje, duhane nimero dutangira akazi. Tabesha? Zero karindwi. Oya nimero yanje niyo hano. Situgiye, nati cyo kunywa, mwakiye cyo kunywa. Sini. Ubwo ubugamba ntiyasutse. Zampuhe z'abakobwa mba ndavuze ati buri umuntu nyine n'icyaka reka mureka abanza anywa akantu. Ndi nyabya nashakaga kwihagarika mba ngiye kuri toilette. Ugarutse amatsiko numva yanyije. Warahamusanze. Naho ubundi rega, ntabwo ari byo kwica umuzungu. Gusa mbonye usirimutse akazi tukagiye ikintu cya mbere rero hari abakobwa se muziranye benshi cyane abakobwa ariko badakennye nkawe amafaranga ye barayafite nibo bangurira zabye nibo bamfata abakobwa ndabazi benshi cyane kabisa sasa rero tugiye mu kanya turi buhane nimero mbere yuko dutandukana ugiye kujya ugenda undebere abakobwa b'abasirimu uze kumbwira inzira muri bunyuremo none ba bakobwa njye nawe duhure ku isiri bashe kubatuburira narahamusanze ceceka wumve umukobwa ko nawe wihuta mu magambo dore kunyerereza inkuru iryoshye ugomba ndicaye arakomeje avuze ubudoga ngo uri n'umwana mwiza ngo wanguriye akantu ko kunywa Давай, ты вода васанга, на мачо инда, я рифте ничего. Угомба не винда, я даму гати, бабару нам вира, а еще кума вачиго, я не бари ничего, шака вачиго, умбавари. Умбаму косинда, я мне сако шигура, вуга мо телефоне, я на вая и квадца, я на вая и мусири. Я ранца, я гуера, кукари, сана рифте мо бага, крико текси. На смартфоне зиза, на мам вио куба херис. Угуни на ако казимора, урумба кагора. Но не он день за день, ба куребе, база не. Умри месаж, ума ка месаж. Он не меза на ма фаранг. Не жить еще на ходу тазирань. Умгира хан умри буче, но он день туахури. Телефоне чего идиан. Уэ ту вугане нюма, ту игурише ту гаван. Уза, дюма ма фаранга юзу я. Ту за не ту гаван на хумура. Ну, умусуза, дугаре контра. Уза ма тузу я. Ntabwo akazi ntabwo nzongera gukora. Ntabwo njya mbikora akazi nkoze imyaka itandatu. Nanjye ushobora kuzantuburira wamara kubikora nzanye nka batanu ukabona uragiye. Tuhanye igihango ikindi cya kabiri ntugire ikibazo. Fata. Shala. Ni abagabo se ufite mujya muvugana nabyo by'ibikire bifite imodoka. Abagore uzi ko tugendana butume twose. Barekani cyo cyerekaniye kire buri muri make. Iyakire. Warangiye asigara ari kugusaka. Hari icyo tumva. Fone.
Sindajya ngo mpamagare wa mushoramari dufitanye gahunda umva mukonda seba koko. Navugije nduru ifi. Ubundi tukajya kubyimodoka nyuma kufite nibigabo byinshi watubira amamodoka cyagenda natari andakize noneho umva bareka bavuga kubita impfumbi wiyemereza kuri narankubwire reka tujye inama nk'abaryibe wina sibyo kanaka iyo nama se nibwo buretse mbanze nkubwire burya umuntu najya guhemuka nawe ukimenya ko nawe ukwiye kujya ngabone ko guhemuka natwe twabishobora iriya mbaga turayizi sibyo kandi ikindi burana yakabiri muri buda umugabo wabase baraziranye ni wa mundangiye ngo baraziranye aho kandi gashaka kuba arangwa reka ngushire umuntu ugasanga ngo umuntu umwe isiko kandi akahansi gakigendera urumva uretse nta gucemuje numvise ariko urabizi neza kare akagamba baraziranye na nzoga ejo nimba ari nzoga ejo reka dutangira akazi akabyarangiye kubita impfubyi bwiriza noneho fata nimero yangiye kugira ngo uyu wandiki yanjye kuko iri mu gikapu kwamagara nkubwire kuno nari mfitemo n'amaboro menshi zero karindwi munani rimwe munani rimwe cumi na kabiri cumi na kabiri zeru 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 kane kane ko zibaye nyinshi komeza komeza kane kane nishyu wowe uramvugisha ntugire ikibazo hari ukuntu ziba zimeze kubita impfubyi ibwiriza kuri ayimubwiye mwasanga reka muzane uwo mupolisi tumutubure sawa sawa ntugire ikibazo genzoka ejo ndabikora bashobora kuba ari akagambane bose ari imboko sibyo kuko nta kuntu wende yaka n'umugabo wanjye ariko mfite umugabo w'imboko kugera nkanyibisha nanjye bakanya mu mafaranga yanjye ni ikibazo ikintu ushaka ko tugambana ndagira iraguhemukiye nanjye barampemukiye ushobora ukuntu tukabafata none se umugabo wawe mico usanzwe uyimuziho ntabwo nyimuzi ariko kubera icupa akunda ntabwo ubizi akunda icupa icupa nta kintu atakora nubwo yaba amasinyise ariko nta kintu atakora kubera inzoga niyireka nkubwire igitekerezo nari mfite kuko njye nshiko kurambabaye mvuga nyireka kudakira ndumva nawe umeze nkanjye ahangaha ukintu ukuntu tujya kubigenza waretse tugafatisha yaka kuko nawe abirimo nubwo ari umugabo wanjye ariko njye ntabwo na n'ubugome burabuntu kugira ngo kugeze uhe mucyane n'umuntu mu bantu reka tubereke ko natwe tuzi ko leta ibaho tuyirege na yakamubona bari kumwe bose uko ari babiri tubagambane tuvuge ati niba tuzabashaka tukabashyirana tukabakubita na tuzazana abayobozi bakabayakubafunze sinzi tuzabakora ariko kigaragara yuko na telefone zacu bazigarure bazidusubize bagura icyashya bazane zazine ariko bahanwe niko se yakoze niba utahanye yazabireka sibyo mbabarira tuzabikora ubimfashe rero wikirushya abantu nka bariya si ubwa mbere naba mbafatisha arahari ahubwo nizere ko uwo mugabo wawe ngo yaka cyangwa iki nta kibazo kitangiraho cyangwa ngo ndenganye singe ukwihere singe umutanze nihorere njye uzambwire dushaka ubwo buryo ki tuzabikora tubashyire hanze bura ni ubugegera bashojubiza abantu bose bura nta mugati tuza ke ibyo bindekere si ubwa mbere nabikubwiye bindekere ngo yereke ibyo dukore yaziranye na zisha ubwambere tubonanye banyita nzoga ejo bimeze neza ariko bimeze neza rwose aka kantu se wambaye neza thanks nari ngusuye nk'uturibaza ariko basi ubu ndumva nduzi ko tubonye umwanzuro reka mbe ntambitse nanjye mbe ngiye nsigare amahoro ubwo tuvugana kuri telefone uko tuzabigenza ariko ubu ntiyanamanuka gusa kuko numva duhuje ikibazo ndumva nduzi pe birahagije ahubwo tuzareba ukuntu tuzafata ziriya mbwa zishyure biriya bintu tuzatuye siko bimeze nshya masikini ndabyumva ngaho rero genda wihangane ubwo nyine gahunda niyo mbabarira uyu rero nyine yitwa nzoga ejo hari ibintu bya bizinesi dukorana mu kazi kacu bimeze gute ra mfente njye ndumutekinisiye nkora amatelefone nkora ibijyanye n'amazi gusa ubikora neza byemewe cyangwa
cyane cyane rwose uyu yajyaga nari niba giye kubwira ko Pendo ni umupolisi kazi wow yes nari yo gupresenta abantu umutekano turabikunda eh biya byamazi rero mbikora neza mbikora neza bipangu iki mvani yajyaga ndangira ako muri iminsi nago tugihura cyane niko kazi kawe gahoraho cyangwa urimo wiga eh ubusanzwe dukora n'ibintu bya gakondo muri make ndumuzi wa kinyarwanda keza wiki bimeze bite siko nagutegereje nibereye mu rugo wangirije mu rugo gahunda zanjye nacyo gusicyanje ugeze he utari burenze nyine iyo ngiyo utari burenze sawa ngabangu kuransanga mu rugo nyine uze turya amapera dore yareze yabuze abayarya umwe bugufi usi metre ya kamwana